Icyakabiri, izi mbaraga iyo uzifite zikurinda kugwa mu byaha. Yozefu nizo yari afite kandi yazigize mu gihe yafashe umugambi wo kubaha Imana no kubana nayo akiri muto, bigatuma Imana igimusura mu nzozi ikamubwira iby'ejo he hazaza. Iyo urubyiruko ruraho rudafite ihishurirwa rikomoka ku Mwuka Wera ngo bamenye iby'ejo habo hazaza, bariyandarika bagenda uko bishakiye. Ariko Yozefu wari ufite izi mbaraga z'umutima, yaramenye n'iki Imana yamuvuzeho kwa zabu ukomeye, yatumye agenda yitwararika, arinda za mbaraga, aririnda na ubwe. Iryo banga yahishuriwe rimutera kugenda azirikana ko ejo hazaza azakomera. Rubyiruko, iyo utazirikana ko ejo hazaza uzabaho neza, uriyandarika, wifata nabi. Iyo udafite umwanya wo kwegera Imana ngo ikubwire ibyawe by'ejo hazaza, iyo udafite umwanya wo gusenga no kwiyiriza ubusa, uriyonona ukitwara uko ubonye. Ariko Yozefu yamenye mbere ko ejo he ari heza, kwaza umuntu ukomeye, bituma abihagararaho, aririnda kugeza ubwo yagurishijwe ajyanwa mu Egiputa. Ariko azirikana ko nubwo agurishijwe ariko Imana yavuganye nawe itabasha kubeshya. Iyo uzi ko yavuganye nawe itabasha kubeshya, urinda icyo yavuganye nawe, haba aho abantu bakuzi naho batakuzi, haba uri mu gihugu cyanyu cyangwa utari mu gihugu cyanyu. Ugomba kuzirikana igihe cyose ko wavuganye n'Imana itabasha kubeshya. Icyo nicyo cyatumye Yozefu nubwo yari mu Egiputa atazi uburyo azava mu Egiputa, ariko yari azi ko Imana yavuganye nawe itabasha kubeshya, izamurinda. Ibyo byatumye abwira muka Potifari mu itangiriro, usomye itangiriro ibice 39, murongo wa 7 kugeza ku 9, twasanga amagambo avuga ngo hanyuma y'ibyo nyirabusha abenguka Yozefu aramubwira ati turyamane, maze ariyangira abwira nyirabuja ati umva guhamya k'umuntu ugwije imbaraga z'umutima. Haleluya. Abwira nyirabuja ati dore databuja ntangenzura ibyo mubikiye byo muri uru rugo, ndetse ambikije ibyo atunze byose muri uru rugo, ntawe urundutamo kandi ntacyo yasize ngo akinyime keretse wowe, kuko uri umugore we. Iyo ugwije imbaraga z'umutima umenya ibyawe n'ibitari ibyawe, bitari ibyawe ukabyirinda. Arakomeza aravuga ngo none nabasha nte gukora icyaha gikomeye gityo ngacumura ku Mana? Umva guhamya k'umusore wuzuye Umwuka Wera, ntawavuga atyo atagwije imbaraga z'umutima. Mana idufashe. Izi mbaraga n'iz'abasore bavanywe i Yerusalemu bakajyanwa i Babuloni nk'abanyagano, nizo bari bafite, bamenye ko bazagaburirwa ku byo kurya by'umwami. Ariko byaterekerejwe ibigirwamana by'i Babuloni, bagambirira kutiyanduza, nk'uko tubisoma muri Daniyeli gice cya 2 umurongo wa 8. Izi mbaraga rero ni ngombwa kuzirinda, kuko Yozefu twavugagaho wazirinze byatumye igihe kigera umwami wa Egiputa aravuga ngo tuzabona hehe umuntu umeze nk'uyu, umusore umeze nk'uyu uri mu Mwuka w'Imana. Bituma uba umuntu w'umumaro ukenewe. Iyo Yozefu atarinda izi mbaraga ngo yirinde kugwa mu cyaha, ntabwo ari kuba umuntu ukenewe ngo Egiputa yose ivuge ngo tuzakura hehe umuntu uri mu Mwuka w'Imana. Mana ishimwe. Urubyiruko rwacu turifuza ko mugira Umwuka w'Imana, muzure Umwuka w'Imana kugira ngo mubashe gukora ibikomeye, kuko izi mbaraga iyo utazirinze zirashira. Ikintu kizimara bwa mbere z'imbaraga ni ukugira inshuti mbi. Iyo ufite inshuti mbi zikumara mu izi mbaraga. Icya kabiri cyakumara mu imbaraga ni ibiganiro bibi, agakungu, gucudika n'abantu babi. Mwibuke ko ijambo ry'Imana tubwira ngo ntimuyobe kwifatanya n'ababikonona ingeso nziza. Kandi muri Zaburi hakavuga ngo hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi, ntahagare mu nzira z'abanyabyaha, yicarane n'abakobanyi, ngo azahwana n'igiti cyatewe hafi y'umugezi. Cya gatatu kimaramo umuntu imbaraga ni irari ry'ubusambanyi, ni irari ry'iby'isi.
nabyo bimaramo umuntu imbaraga. Niyo mpamvu dukwiye kurinda izi imbaraga. Samusoni yarazifite, yarafite izi imbaraga mu zibyo yakoze by'ubutwari, ariko arangaye gato amena ibanga ry'imbaraga ze. Delila aramwogosha, imbaraga ze zirashira aba nk'abandi bose. Nawe urangaye imbaraga zagushirana ukaba nk'abandi bose. Nanone usanga Efurayimu yarazifite, azimarwa no kwifatanya n'abapagani. Iyo usomye muri Hoseya ibice 7:8 haravuga ngo Efurayimu yivanze n'andi moko. Efurayimu ni nk'umutsima udahinduwe ugashya iruhande rumwe. Wasoma 9:9 wakakubwira ngo abanyamahanga bamumazemo imbaraga kandi ntabizi, ndetse yameze indi z'urutarutaru ntiyabimenya. Ndagira ngo nkubwire ko izi imbaraga tugomba kuzirinda. Pawulo yabwiye Timoteyo ngo ikibitsanyo cyiza twabikijwe ukirindisha umwuka wera utubamo Imana ishimwe. Ndagira ngo rero nawe utekereze, reka nerekeze kugusoza. Igihe tuba dufite ntabwo ari kinini cyane. Twerekeza kugusoza, birashoboka ko nawe hari ibyakumazemo imbaraga kandi wari uzifite. Urabizi warasengaga, urabizi warahimbazaga Imana, urabizi wakoraga neza umurimo w'Imana, ugatanga amaturo, ugatanga 1/10, ugakiranuka, ukirinda. Ariko muri iki gihe birashoboka ko imbaraga zawe zashize, ariko ntiwabimenya, ntiwabimenya nk'uko Efurayimu atabimenye. Ariko ndagira ngo nkubwire, ese imbaraga uracyazifite? Inginga Yesu akugarurira imbaraga niba zarabuze, kuko ukurikije ukuriho muri iyi minsi, imigambi yawe, intekerezo zawe, uko umutima ukubwira, ukurikije uko ubaye, nuko ukunze izina ry'Imana cyangwa n'umurimo wayo, biragaragaza ko ufite imbaraga cyangwa ntazo. Ni wowe wakwisuzuma, ese uracyafite imbaraga zikubashisha kwirinda icyaha, cyangwa waguye mu byaha uriyongeza ujya no mu bindi? Ndagira ngo nkwinginge ugarukire Yesu, umubwire ngo ngarurira imbaraga, nkuko Samusoni amaze kumenya ko imbaraga ze zashize, yinginze Imana ngo nimugarurire imbaraga. Nawe wasaba Imana ikakugarurira imbaraga. Ijambo ry'Imana muri Yesaya 40:29 haravuga ngo niyihe intege abarambiwe, kandi utibashije imwongeramwo imbaraga. Haleluya. Niyihe intege abarambiwe, kandi utibashije imwongeramo imbaraga. Nuko rero ndagira ngo nse nusoza nkwibutsa ko Pawulo yabwiye Timoteyo ngo ntihakagire uhinyura ubusore bwawe. Kadusome rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Timoteyo 4:12, ari naho dusoreza hanyuma dusenga Imana. 4:12 Timoteyo 1 aravuga ngo ntihakagire uhinyura ubusore bwawe, ahubwo ube icyitegererezo cy'abizera ku byo uvuga no ku ngeso zawe no ku rukundo no ku kwizera no ku mutima uboneye. Mwene data, ndagira ngo ntuhinyuke. Hari abasore benshi bagiye bahinyuka, ba munoni barahinyutse bagwa mu bya by'ubusambanyi basambana n'abashiki babo, bagiye bahinyuka. Nabakubwiye ba Daniyeli, nawe kandi harabura gato ngo uhinyuke cyangwa warahinyutse. Ariko inginga Imana kugira ngo ikubabarire. Niba hari aho imbaraga zagushiranye, niba hari aho wivanze n'abanyamahanga bakakumaramo imbaraga ntubimenye, ndabikwibukije, ijambo ry'Imana nabikwibukije. Ukaba rero wasabwa uca bugufi no kuzamura ikiganza cyawe nka gusengera Imana kugira ngo yongere ikweze, ikwambike imbaraga, ukomeze. Ejo hawe ni heza, ntuhonone, ntiwiyonone, ntiwiyandarike. Gambirira nka ba Daniyeli kutiyanduza, wikwanduzwa n'isi, ahubwo gambira kutiyanduza. Imana igukeneye kuzagukoresha iby'ubutwari. Reka dusenge. Mana data, ndagushimiye mu izina rya Yesu Kristo. Mwene data na mushiki wacu barambuye ibiganza, kuko imbaraga zabashizemo bakeneye kuzibongerera basubizemo imbaraga. Ndabasengeye, bababarira ubeze kuko kwawe kwiza kubane nabo mu izina rya Yesu. Amen. Icyakabiri, izi mbaraga iyo zifite zikurinda kugwa mu byaha. Yozefu nizo yari afite, kandi yazigize mu gihe yafashe umugambi wo kubaha Imana no kubana nayo akiri muto, bigatuma Imana ijya imusura mu nzozi ikamubwira iby'ejo he hazaza. Iyo urubyiruko ruri aho rudafite ihishurirwa rikomoka ku Mwuka Wera ngo bamenye iby'ejo habo hazaza, bariyandarika bagenda uko bishakiye. Ariko Yozefu wari ufite izi mbaraga.